zamuhazi motari bamuteye icyuma arapfa. Ikibazo cy'ubugizi bwa nabi bukorerwa abamotari hano mu karere ka Muhanga, cyane cyane mu mujyi wa Muhanga, ngo ntabwo ari icyubu, kuko kuva uyu mwaka watangira abamotari barenga babiri bose bamaze kwicwa, bicwa mu buryo bumwe. Ni umuntu uza akabatega nk'umugenzi usanzwe, nyuma yabageza aho abantu batari ngo akabatera ibyuma akabiba moto. Ni umumotari watwaye umuntu ariko amutwara ari igisambo, amuvana hano mu mujyi bagera ahantu bita Mukanyinya, uzamuka ujya za Kibuye. Bageze ahantu mu ishyamba nyine ashaka uburyo bwo kumutwara moto, arangije amutera ibyuma bitanu aramwicara. Ko nk'umugenzi nk'uko aza agatega akagutwara ariya bita Mushubati muri Kanyinya, niho bakunze kwicara abamotari, araza akagutega nk'umugenzi mukagenda mwagerayo nyine, abafite abandi bavuganye bakagutera ibyuma bakakwica bakajyana moto. Ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga buvuga ko iki kibazo kizwi kandi ko bari kugikurikirana. Uyu ni umuyobozi w'akarere ka Muhanga, ni mu kiganiro n'abanyamakuru kuri uyu wa gatatu mu gitondo. Ngo rero icyo turi gukora niba abantu twabibonye ari mu gashyamba bakunda gutegera abantu, aho hose na patrol irahari, noneho n'irondo rigatangira kare, noneho n'abamotari bakagira uko bareba, nabo twarabwiye ngo bagire mu bacunga umutekano kandi basigaye babikora. Usibye ubwicanyi bukorerwa abamotari hano mu mujyi wa Muhanga, uyu mujyi unavugwamo urugomo rukabije. Gusa ubuyobozi bw'aka karere buvuga ko buri gukora ibishoboka byose kugira ngo uru rugomo rugabanuke, kandi ngo byatangiye kugerwaho. Bufatwe totari ariko byarahashijwe. Ba nta munyeshuri wagenaga laptop murabyibuka, nta mugore watwaraga isakoshi, nta muntu watwaraga telefone mu ntoki, ariko barayifata. Ubu twashyizeho irondo n'iry'amanywa, twatanyije inzego z'umutekano. Aha ni mu mujyi rwagati mu karere ka Muhanga, uyu mumotari yantwaye anzengurutsa uyu mujyi wose. Ariko kandi abamotari benshi twagiye tuganira bagaragaza igisa n'ubwoba kubera ubwicanyi bakorerwa, cyane cyane uherutse gukorerwa mugenzi wabo watewe ibyuma agashiramo umwuka mu minsi ishize. Fisto Felix Abineza, Royal TV, i Muhanga mu majyepfo y'igihugu.